Reka twongere tubasuze kandi tubereze ikazi mwebwe mwese mu kubana natwe ni kuri Prophete Fisto Official. Dushimira abadukurikirana kuri Radio Mucyo ni kuwa tubwire kuwa kabiri. Aha sangahe. Satuzuzuye. Satuzu mugoroba. Yes. No kuwa kangahe? No kuwa gatatu amateraniro no ku cumweru saa 8. Ya uyu ni Prophete Fisto ngira ngo mugiye kubana we mu ijambo abafitiye ni ijambo Imana yamuhaye muri kino gicuku cyo munsi wakeye aho uri hose ngira ngo ibyo urimo byose waba utabasha kumva kintu kiganiro ukidownloading kugira ngo uze kucyumva no gera mu rugo ngira ngo kandi agusaba inkunga yo kugira ngo kuri subscribe kugira ngo utazaje ucikwa n'ibiganiro bicaho umunsi kundi ndetse n'amateraniro ya Mercredi ndetse akurekera no kugira ngo uje mukukena kuri radio mucyo kuri iyi minsi yakubwiye kuwa kabiri saa 3 z'ijoro no kuwa gatatu mu materaniro asanzwe hari ku musozi w'ibyiringiro ku ntaraga reka muhereza akanya banze abasuhuze tinjira no mu ijambo dukomeza gatatu Turabasuhuje mu izina rya Yesu amazina ni Prophete Fisto nk'uko bayavuze reka ngugezeho message nahawe n'Imana turasoma mu byakozwe n'indumwa ibice 12 turahera ku murongo wa gatandatu aravuze ngo Herode yari bumusore iryo joro Petero yarasinziriye hagati y'abasirikari babiri aboheshejwe iminyururu abarinzi bari ku rugi abandi barinze mbere n'inyuma nuko karindwi aravuze ngo nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho mu mucyo waka mu nzu amurika kuwa akomanga Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga iminyururu imuva ku maboko iragwa marayika aramubwira ati kenyera ukwete ingweto zawe ubigenza cyo arongera aramubwira ati wifubike umwitero wawe ungurikire Imana ishimwe cyane message nguzaniye muri ku kwezi kwa 10 umwaka utararangira ni ijambo rivuga ngo Imana igarutse gukura iminyururu ku buzima bwawe. Bibiliya ijambo ry'Imana rigaragaje igihe ya Herode yaramaze kwica Yakobo amwicishije ingota anejeje Abayuda imbere y'abansi b'Abayuda arabanezeza Abayuda arababwira ati murebe umwanzi wanyu namufashe ikintu cyagomba gucibwa igihanga yicisha Yakobo ingota afunga Petero arababwira ngo ku munsi wa Pasika nawe nzabasha kumubashira nawe muci igihanga ndagira ngo ngubwire ngo hari ibyo Satani yakwambuye mu mezi ashize hari mahirwe yawe Satani yishe mu mezi ashize ariko ndagira ngo ngubwire ngo muri uku kwezi kwa 10 twinjiye mu mwaka utararangira uburi iminsi mike ngurangire Imana igaruye amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe ndagira ngo ngubwire ngo hari imbaraga Imana igiye kwambura ubuzima bwawe Satani yari yiteguye gutega mu buzima bwawe utifuza ko aricyo wageraho hari imbaraga Imana igiye gukoresha ukaza gutungura abantu bari biteguye ko wabatungura mu kibazo wabatungura mu kigeragezo ariko bigiye kunyuranya Imana igiye kunyuranya amaboko igiye kunyuranya indimi ibyo abantu bari biteze kuri wowe sibyo bagiye kubona hari abari biteze amarira yawe hari abari biteze ko nawe uzagera message mbawe nuko Imana igiye guhambura ubuzima bwawe uyu ni umugabo bita Herode wanejesha Abayuda arimo kurwanya ubwami bw'Imana ntabwo nsi biri kurwanya umugabane wawe ntabwo nsi biri kurwanya ibyishimo byawe ntabwo nsi biri kurwanya urugo rwawe ntabwo nsi biri kukurwanya mu kazi ntabwo nsi bikubangamiye mu mibereho ya ariko hari message nahawe n'Imana Imana ambwiye ngo ibyo ngibyo ubona bikubangamiye hari izindi mbaraga Imana yagurukije kuri wowe Imana ije gutesha agaciro biravuga ngo bamaze gufata Petero bamubohesha iminyururu isibye n'iminyururu gusa babuhanamaguru usibye n'amaguru gusa n'amaboko barayaboha usibye n'ibyo gusa bamushiraho n'abarinzi 16 bagomba kumurinda ntabwo nsi imbaraga Satani yatereje ku buzima bwawe zirwanya amahirwe yawe nuko buke nuko bwije iyo ugize ngo ugiye kwinjira mu mugisha bihinduka utazi ko bihindutse nibyo aniyo bigenze neza uruhande rumwe urundi ruhande birapfa ndagira ngo nkubwire ngo hari abarinzi b'imbaraga z'inyuka mibi Satani yari yararindishije umugisha wawe wagira ngo ugiye kuwinjiramo bigahita bipfa ariko hari marayika ugiye gutungurana mu buryo butazi hari marayika ugiye kugutungura kuri icyo gitandu jyamye ucyuburwa hari marayika ugiye kugutungura muri ubwo bugumba umaranye igihe kinini hari marayika uje kugukuraho igisigo bavuze ngo nakiza kizagirwa mu rubyaro rwa nakiza kizagirwa mu rushako rwa ariko hari marayika Imana yohereje Imana ishimwe cyane uyu marayika yageze ku buzima bwawe ibyitaga ko bireba bihinduka imbumi bibiri ijambo ry'Imana yavuze ngo uyu marayika ngo ayinjira muri gereza twibuke ko iyi gereza bari bayifunze iyi gereza yari iri habarinze ariko marayika yishakira inzira y'Imana yaje gutabara ku muntu yavuzeho iki Imana yavuze ku buzima bwawe cyishakira inzira kubw'igihe cyawe cyageze nagira ngo mubwire ngababoko y'abaruzi Imana yayananije amaboko yose yarwanyaga ibyakanwa kose kakuvuga gukuna Imana
agiye kugacecekesha kugira ngo Imana isoze isezerano. Bibiliya ijambo ry'Imana ivuga ngo yinjira muri gereza. Ntabwo nsigereza urimo, ntabwo nsigereza umaze migi. Ariko message nahawe ukurimo kunyumva. Hari gereza yo kutabyara. Gereza yabi yo kutarongogwa. Gereza yabi yo kudashingirwa. Gereza yabi yo kuburakaze. Gereza yabi yo kwiga amashuri kayaminuza ariko ukaburi gutera ibiraka. Gereza yabi igihe kinini ukora ibintu bipfa. Gereza yabi yo kuburi mu bukode ariko hari marayika umanutse nona uje gukura gereza mu buzima bwawe. Hari gereza abanzi bagusizemo bari biteguye kongera kugusangamo. Hari gereza wakatiwemo n'abantu baravanga zamara imyaka 12 ubabaye. Nibyo umaze imyaka ishize ubabaye ariko Yesu w'i Nazareti yahambwiye ngo mvugane n'ubuzima bwawe. Uku kwezi kwa 10 ni ukwezi agiye guhambura mu buzima bwawe. Uku kwezi turimo uyu mwaka utararangira wa 2023 hari cimana igiye kuremera ubuzima bwawe ngo marayika araza komanga Petero mu mbavu ndagira ngo Imana ikomanga ubuzima bwawe. Abanzira basinziriza irangiza ikomanga ibyawe. Ndabizi ko hari byitambitse mu byawe niyo ugerageje hari ababirwanya ariko Imana igiye gusinziriza ibyo bibazo. Igiye gusinziriza abo banyeshari. Imana igiye gusinziriza abo bakurwa. Imana igiye gusinziriza izo ntambara. Imana igiye gusinziriza ico cangiro. Imana igiye gusinziriza iyo mibereho mibi kuko Imana ije gutegura ibyawe aho abantu batifuzaga ko wagera. Imana igiye kwakugeza ngirangishira mukomanga ngiminyururu yose Imana ikimukomanga iracagagurika. Mwene magambo y'Imana yaje ku buzima bwa ntabwo itega ubwoba niyo diabete nabwo ikangwa n'uwo muvuduko nabwo ikangwa nayo maguru warwaye nabwo ikangwa n'uwo mugongo nabwo ikangwa n'uko maze igihe ujye imiti idahinduka ibyaranze ariyo wandikiwe na muganga umutwe waranze gukira. Iyo marayika yaje agakomanga ku buzima bwa ingwara iribyiriza iki nige marayika komanze kugira ngo akwinjize mu bya nibyo nuwakubyara abona ntacyo uzavamo ariko hari kijuru rya guteguye kugukoresha bikaza kumenyekana ko Imana yavuganye nawe ngako kanya inzugi zirikingura abari bamurinze basigaraho. Ndabizi neza ko abari biteze mu gisebo cyawe abari biteze mu kumwara kwa nibo bagiye kuza gukina finali bagiye gutungurwa n'icimana igiye gukorera ubuzima bwawe. Komeza uhenzagirwe n'Imana bari basi kutazacikira bagiye gutungurwa n'ukukiciye bari basi ko nakazi uzabona utazikorera uzapfukorera abantu nawe Imana igiye kukugira neza. Ndagira ngo ngusengere muri isengesho aho ngaho ngurike wizeye Imana. Hari iminyuru igiye kurekura ibyawe. Hari abarinzi babadayimo hari abanyeshari abarinzi bahinduka abanzi babarwanya ibyawe ariko Imana igiye kubasinziriza ubuticura n'igihe bari buze kwicura ngo Herode ngo agiye kumushira abantu pasiki ishize ngo abaza abarinzi ati mumunzanire barebye baramubura. Nabiza ko aho bari biteze kuri nabwo ariho baragusanga. Aho bari biteze ko baragusanga siho barongera kukubona. Aho bari biteze kuza korerwa n'isoni nsura korerwa n'isoni marayika mukura mu maboko y'abanzi. Imana igukuye muri uku kwezi mu bigeragezo wari urimo. Imana igusohoye mu marira bya byari bigiye gutezwa cyamunara ariko ari marayika ubirangije. Reka dusengane Imana kandi ugire kwizera aho ngahuri muri aya masengesho ari cy'Imana igiye kurema kwiri ijambo ry'Imana uryumva ari ibintu Imana igiye gutesha agaciro ku buzima bwawe kandi Imana hari igiye gukora bidasanzwe. Hari abakuvuyeho hari abakujugunye hari abagutesha agaciro ariko bagiye kubona ko Imana iri mu ruhande rwawe. Hari abubwira ngo urasenga bakavuga ngo usenga ikidahindura ubuzima ariko bagiye kumenya Imana wamenye. Reka dusengane Imana. Mana mu izina rya Yesu uri umunyembaraga uri umunyabutware ngubonye mu buryo budasanzwe ukora imirimo ucagagura iminyururu yose yariboshe Petero iracagagurika. Abarinzi bari bamurinze basi ko barinze umuntu uri bupfe mu gitondo. Sorry. Imana iza gutabara ubuzima bwe. Ndagira ngo uyu mwanya ubuhora ubuzima bwe umuntu wose ungurikiye ugarura agaciro ke future yigaruke igikundiro cye kigaruke icya kwifuza akibona mu izina rya Yesu. Aho Herode yarazi ko agiye kurangiza ubwanzi bwe ubuzima bwe bize kunyurana n'igitangaza cye imbaraga z'Imana zireme ku buzima bwe. Urakoze mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguhesagire.